Myaka ya za 2005, 2004, twe twari abana, nibwo najyaga muri segonderi, bituma njya muri segonderi ntabikunda. Icyo gihe nari umuhereza, ariko muri segonderi ari ngombwa ko ngira umuryango. Ngiye mu wa mbere rero, nisanga mu muryango w'abajeke, mu magambo arambuye witwaga Jeunesse Étudiant Catholique. Nize imyaka 3 ntari umukarismatike, ariko najyaga ngendera mu kigare mu gihe abakarismatike bagiye mu bumwe, nkabakurikira, tukagenda tugatarama, ukumva ni byiza, ariko sinariwe. Imyaka 3 irangiye, nagiye kwiga ku kindi kigo. Birumvikana nasanze uwo muryango nabagamo w'abajeke utariyo, habaga abakarismatike n'umuryango w'abavocationnel, groupe vocationnel. Nisanga ngomba kuba umukarismatike. Nagiyeyo bintunguye. Umuvandimwe twiganaga yarambwiye ngo tubasure, dusure abavandimwe. Tugezeyo baratarama, baraganira, baduha n'ubuhamya. Ijambo rimwe ntazibagirwa ryankuriye n'uyu munsi rikinkurura: umukobwa umwe wigaga mu wa kabiri, njyewe nigaga mu wa kane, yaratubwiye ngo buri wese abwire mugenzi we buri gitangaza cy'impuhwe z'Imana. Reka natwe tubivuge. Rwose ni byiza. Buri gitangaza. Buri gitangaza cy'impuhwe z'Imana, buri gitangaza cy'impuhwe z'Imana. Buri gitangaza cy'impuhwe z'Imana, yego. Iryo jambo ryaranyubatse, n'uyu munsi iyo nditekerejeho riramfasha. Mu kujya mu bakarismatike mu 2008, 2009, nisanze muri komite y'ikoraniro. Birumvikana nta bumenyi buhagije nari mfite, bituma haje urugendo rw'isenderezwa, nisanga muri bamwe bagomba kurukurikira. Narukurikiye niyita inshuti y'urugendo. Batubwiraga ko bibaho, bati ushobora gukurikira inyigisho ntuzasenderezwe. Narukurikiye mu kigo cy'ishuri, dutangira turi abantu 17, hasenderezwa abantu 11. Muri abo 11 nanjye nari ndimo. Kuva icyo gihe ntangira nkunda abakarismatike.